Mu misozi myiza yo mu majyaruguru, mu mudugudu wuzuye umutuzo, hatuye umwana w'umukobwa w'imyaka 4 akitwa Umulisa. Ni umwana wuzuye urukundo n'ubugwaneza, agakunda kwisekera, mbese ntarakazwa n'ubusa. Mu rugo iwabo borora inkoko. Mu nkoko nyinshi zihari afite imwe akunda cyane yise Koko. Koko ifite amabara y'umweru hose n'umurizo w'ikigina, byatumaga Umulisa abasha kuyitandukanya n'izindi nkoko. Buri gihe akayikura mu zindi agakina nayo mu mbuga. Umunsi umwe bakina, Koko yaragurutse inyura mu nsina aho Umulisa atabasha kuyirebesha amaso. Biba ngombwa ko yiruka inyuma, agenda ataruka asimbuka, ari nako ayihamagara ati: Koko, Koko, ko wansize mbaye uwande. Ayihamagara mu ijwi rirenga. Uko atera intambwe ajya kure y'urugo, niko yegera ijwi ritabaza. Ageze aho arahagarara kugira ngo aryumve neza. Iri jwi ndumva ndizi. Yibwira mu mutima. Uyu mwana akeneye ubufasha. Akomeza kwibwira. Ibyo gukurikira inkoko abirekeraho, ahindura icyerekezo akurikira ijwi ritabaza. Ahingutse ruguru y'umukingo nibwo yabonye neza utabaza uri munsi yawo. Mbese ni wowe Sheja? Umulisa atangazwa n'uko azi uwatabazaga. Umulisa amanuka umukingo yigengesera, akuruza akabuno gake gake agera aho Sheja yari yafashwe mu muyoboro w'amazi urangaye utari wasozwa kubakwa. Umulisa afata ukuboko kwa Sheja, agerageza kumukurura uko ashoboye kose, akoresha imbaraga ze zose, arakurura, ariko ntiyashobora kumukura muri uwo muyoboro. Arongera aragerageza, ariko biba iby'ubusa. Sheja w'imyaka 3 abonye Umulisa ananiwe kumukuramo, ubwoba burushaho kumutaha, amarira asukuyasuka ye. Umulisa nawe yicara iruhande rw'umuyoboro Sheja yisetsetsemo, atangira kuririmba. Ihorere mwana wa mama, ihorere. Ihorere mwana wa mama, ihorere. Nubwo izuba risa ntirirenga, turataha twishimye. Ihorere mwana wa mama, ihorere. Ikirere kimaze kuba tukutuku hejuru y'umudugudu, Jabo se w'Umulisa wari wataye umutwe ashakisha umukobwa we mu rutoki munsi y'urugo, yumva iyo ndirimbo. Agenda yiruka akurikiye ijwi rituruka kugeza ageze aho Umulisa na Sheja bari. Umulisa yaragikomeje ukuboko kwa Sheja, ari nako akomeza kumuhumuriza mu ndirimbo. Akibona se amanika ukuboko amuhamagara n'ijwi riranguruye agira ati: Data, data, turi hano, dutabare. Oh, Umulisa. Jabo amanuka yihuta abageraho, nuko akura Sheja muri uwo muyoboro aramuterura kuko yari yanegekaye, amugeza iwabo mu rugo. Nyina wa Sheja arishima cyane, ahobera cyane Umulisa, amushimira kubw'ubutwari bwamuranze, ntiyasiga Sheja wenyine. Nuko ibyo byose birangiye, Jabo afata ukuboko k'Umulisa barahindukira berekeza mu rugo. Izuba ryicira Umulisa ijisho.